tariki ya mbere Ukwakira 1990 Perezida Juvenal Habyarimana wari mu nama ya Roni I New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakanguwe n'amakuru mabi ku gice cy'uburasirazuba cy'igihugu cye cyatewe n'ubugande bwa Perezida Museveni bari bari kumwe mu nama muri Amerika uko iminsi ishira ukuri kwarushagaho kumenyekana Habyarimana yari yatewe na RPA ishami rya gisirikare rya FPR inkotanyi yari igizwe ahanini n'impunzi z'abanyarwanda zari zimaze imyaka irenga 30 mu mahanga zarabujijwe gutaha ingabo za Habyarimana zitaga inzira bwoba zabanje guhanyanyaza ariko RPA ikomeza kuzitsimbura Habyarimana yitabaje ingabo z'amahanga zirimo iz'abafaransa izazayire ababirigi n'abandi ariko bibyuza Senyeri Saratiel ni umwe mu bahoze mu ngabo za Habyarimana ndetse ari mu bari bashinzwe kumurinda by'umwihariko uyu mugabo yamaze imyaka 15 arinda Perezida Habyarimana yagarutse ku makosa akomeye ya gisirikare abona Habyarimana yagiye akora akamwe mu byashyize iherezo ku butegetsi bwe amakosa wenda navuga natwe twabonaga nuko iyo bamubwiraga kibintu ntabwo yarabumvaga kabihorera bamusaba nk'ikintu bamusaba nk'ibintu yenda turashaka ndahera iwacu muri jipe dukeneye uburyo bw'itumanaho mu rwego rwa za motorola n'iki ngo abatazifite ntibakora dukeneye si imbundi niyi imbunda si niyirwana ngo rero ugasanga nk'utwo tundu twakora iki kubera kwirengagiza igisirikare abasirikare bageze aho baramurambirwa ndetse batangira kujya bamwita padiri kuko babonaga adashishikajwe no kubaka igisirikare Senyeri Saratiel nibyo akomeza asobanura kubaka igisirikare ntabwo yabishiranye imbere byageze aho natwe turavuga nubwo twatsindwa no kwigira twari twaramwise padiri twaramwise kubera ko nyine yakundanaga n'abapadiri n'abasenyeri tukagira ngo nibo bamu ajana tukabona bisajana nabonye ntacu bimubwiye ari byo ngiye Colonel Serubuga Rora niwe wari umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda FAR ndetse akenshi niwe abasirikare bakundaga gutuma kuri Habyarimana bamugaragariza ibibazo bafite Senyeri Saratiel avuga ko nawe yari umuntu udashishikajwe n'ibikoresho bihagije by'igisirikare umva idashingiraho asobanura ayo magambo ariko nyine ukabona n'uwari umwungirije witwa Gaseri ugaraburenti akariwe twishiramo cyane tukavuga ngo niwe hari ubitera kuko niwe wari umuri hafi iyo twajaga nko kwitoza biriya byo by'abadage badutoza imodoka kugonga izindi yayigeze kuhagira turi kwitoreza harya ku kibuga I Kanombe tubona ntabwo abifashe neza aya mapine muri gushajisha buri munsi umuntuza umukapiteni witwa Garu wadutozaga arareba yica akajisho aratureba aragira atyo kumvaga n'ubundi icyo ducungana nacyo ari utwo tugeri batwigishaga nibyo tugakora ibishoboka biri aho ngaho ibyaterwa n'ibyo nyine twabibonaga nyine kuko wabaga warasezeranye ku bwitange twakoraga ibyo tubona dushoboye ibyo ngibyo tukaruca tukarumira ingabo za RPA zakomeje kotsa igituti za leta ya Habyarimana ageze aho yemera ibiganiro byasojwe n'amasezerano ya Arusha tariki ya 4 Kanama 1993 icyakora ayo masezerano ntiyubahirijwe kuko tariki ya 7 Mata 1994 indege ya Habyarimana imaze kuraswa hatangiye jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu hose RPA yiyemeza kuyihagarika ihangana n'ingabo za leta zari zihagarikiye tariki ya 4 Nyakanga 1994 nibwo FPR inkotanyi yatangaje intsinzi nyuma yo kubohora Kigali abasirikare bari bari ku ruhande rwa leta basabwa kumanika amaboko bakinjira mu gisirikare gishya cyari kimaze kubohora igihugu